Eh? Ntabwo, ariko nakubwiye ngo ngurire umuti. Waratinze ahubwo iyo wiyahura nko kuwa gatanu w'icyashize. None ikintu cyaruzi waruje Ariko kumbwira. ubundi urashaka iki? Ni icyo ushaka? Ndashaka- Kugira ngo nkiguhe, ariko usibe mu mutwe wawe. Buriya si uko. Amafaranga ndayafite. Mbwira icyo Keretse ushaka. unguriye nk'umuti nanywa sinsambe. Umuki? Umuti nanywa ntisinsambe, ngahita mpfa. Urumva ushaka gupfa? Urumva aricyo ushaka? Wowe rero buriya. Hanyuma imvura nigwa, imvura niramuka iguye, Reba hano mbwira kigabo imvura w'inama. niramuka iguye, uzagende kuri Nyabarongo, izaba yuzuye, ujyemo, hanyuma ikujyane. Umva, sigaho wa mugabo we. Iki kintu ni ukukibona ninda gusa, Kubera nta ko kindi. nakomeje gukurikirana uyu mwana w'umukobwa. Abantu mukora nkamwe mugomba guhanwa. Hari amategeko arengera abana bameze gutya, hari amategeko arengera abantu bagenda batagaguza hirya inda, batera, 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 batera. Aho Umugabo w'umusaza ukigira. ungana gutya koko? Wowe se uteye uturuka he? Njyewe ndi umujyanama w'ubuzima, ntabwo nakwemera yuko uyu mwana w'umukobwa wamugira gutya. Hanyuma niba uri Umutesheje umufiyanse. Uri umujyanama w'ubuzima, winjira mu buzima bw'abantu bose? Ubuzima bujyanye n'izo nzego zose za leta. Mfite uburenganzira bwo guhita mpamagara ako kanya, bagahita umwana tukamushyira mu mategeko, bakaguhana. Hanyuma wahamagara? Ehe, ugahanwa, ukabona ko ibyo wakoze atari byo. Ibiki? Ibyo wakoze. Nakoze ibiki? Nahoze numva uri kumubwira gutyo, nabisigaye mu gikari kubera ko nari maze kumujyana. Umwana w'umukobwa yari amaze gushaka kwiyahura kubera wowe. Subiramo muko, ngo urashaka kugira? Asubiramo, asubiramo ibiki? Ntwongere no kuvuga. Njye ndavuze ngo ntiyongere kuvuga, ahubwo wowe reka tuvugane njyewe nawe. Hanyuma tuvuga. Urabona ukwiye umuntu ungana gutyo w'umusaza ugenda utera inda hirya hino, aha n'ahari hose? Wakabimenye nyine ko ndi umusaza. Umusaza atera inda te? Umusaza atera inda te? Hanyuma wamutesheje umufiyanse we, umubwira ko ugiye kumurongora, mugiye kubana. Uyu mukobwa ntabwo yitondaga, ntabwo twari tumuzi mu ikaritsiye. Warabikoze, umaze kumutera inda, ubonye yuko Ngo ugiye yaragize kumurongora. ate? Ngo yaritondaga? Cyane, muri karitsiye yatangagaho urugero. Biragaragara yaritondaga. Biragaragara kubera we wamushukishije amafaranga. Ntiyitonze se? Kubera we wamushukishije amafaranga. Yaritonze nyine. Umuntu utazi kubara iminsi ye yitonda ate? Reka rero nkwereke. Waritonze mukobwa. Ubundi abantu nkamwe mwemezwa no kugira ngo bihite bigaragara. Bigire bite? Ugire? Bihite bigaragara. Ngiye guhita mpamagara abashinzwe umutekano, ugende ujye gusobanurira mu buyobozi uko ubigenza, sibyo? Wa mudamu, iby'ubuyobozi ntabwo birimo. Birimo kubera ko watunaniye. Reka abantu turi ngabo, wikwirirwa unahamagara, baze bagikubitira aho ngaho. Umva, muze hano, muze, muze. Oya, oya, iby'ubuyobozi ntabwo birimo. Ntabwo birimo kubera iki? Birimo. Okay, reka tubirangirize aha ngaha. Akira, akira, ariko mbone nava aha ngaha. Reka rero nkwereke, n'iyi ni ruswa umpaye mu ruhame, mbikubwiye. Hagarara hariya, ntabwo ushobora kuncika pe. Ntabwo bibaho wa mugabo we. Ntabwo bibaho. Navuze ngo abasekirite ntibazi. Ariko rero twabyoroshya. Sanga kuri wa mukobwa, wa mugabo yahaje, ngwire, nimuze. Wari umbwiye ngo iki? Nimuze. Wari umbwiye ngo Cyane. Eh? Nari nkubwiye ngo ugomba kumenya ko ibyo ugiye Mama. gukora. Do yaje. Umva, nguyu. Nabanza ukicaze, banza ukicaje hasi. Chini ya ulinzi. Kicaze hasi. Chini ya ulinzi, hasi hapa, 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 hapa. Chini ya ulinzi, nicare hasi, nicara ngaho. Buretse, buretse, buretse. Gikuremo ingofero. Oya. Reba n'ukuntu yigize, mwabonye ukuntu yigize? Urusaza rw'urubandi gusa. Ariko rero barambeshyera. Aha, urongera kuvuga byinshi, noneho ubuyobozi bwaje. Ntacyo. Uremera ko wakoze amakosa? Ariko uyu mwana arakuze rwose, agejeje ku Arakuze se? Njye ndi umwana? Habe nawe, ntukajya ugira amahane Ndi gutya. umwana wese? Oya, have. Iyo utesheje umukobwa, ukamutesheje umuhungu wamushakaga, warangiza ukamugira gutya, warangiza amagambo wamubwiraga ntayumvaga, ngo ntabwo utera inda. Umusaza niyo yaba ari ku rukukuri, yatera umwana w'umukobwa w'imyaka 12 ye? Yamutera inda akabiswa uyu nguyu ufite imyaka 20? Oya, ariko nari narabigerageje no ku bandi, ntanda nateraga rwose. Wari uyu noneho yarafashe rero. None zose nimba utaziteraga, ariko uyu nguyu yarafashe. Urangije uti nagende, umwana ashaka kwiyahura kubera wowe umushukisha amafaranga, umwangishije n'umukozi. Reka rero mwereke, nta n'ikindi, terura umujyane, terura umujyane. Ariko rero Ntabyo ariko. Muyobozi, hari icyo nashakaga kuvuga. Mureka kivuge, mureka. Reka nsabe inteko y'abaturage rwose imbabazi. Ngaho basaba imbabazi, nibakwemerera turakureka. Basaba imbabazi. Oya, udahagurutse, komeza wicare. Udahagurutse. Rwose rero, inteko y'abaturage, rwose ndi umugabo, rwose ndi ikiburaburyo. Ese tumubabarire cyangwa tumwemerere? Rwose nagira ngo Abaturage, tumwemerere? Najyaga nshuka abana b'abakobwa, ariko numvise rwose. Tumujyane cyangwa tumwemerere? Oya, rwose ari mumbabarire, ababyeyi. Haguruka ugende. Banze baravuze nabo ngo genda, ni itegeko kugira ngo rikore. Ariko se ubu nta kundi twabigenza? Nta kundi twabigenza, na ruswa ahubwo ndayikugerekaho, n'abafata ruswa nabo. Mwambabariye mwa bantu. Banze, genda, haguruka ugende, mujyane, mujyane, haguruka. Ese ko kidahaguruka? Nahaguruka, genda, haguruka. Ese koko ndagiye? Haguruka se, haguruka, mujyane. Muranjyanye? Barakujyana. Murakoze rero, umukino waberaga hano urarangiye. Ukuhita urangiza batakujyanye? Na urangiye, ntagiye. Muraho neza, muraho. Ngira ngo rero.